Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona. Jereka maze ngugenda mbega kwa musaza wawe. Aho hose duhuriye n'abantu bumva ngo ngiye ngo ndimbwa. Ubwo uri nyine. Ndimbwa ntabwo nkutunze. Agasuzuguro kandi nawe utangiye kuzana n'aka musaza wawe. Ntabwo turi buze kubyumva kimwe. Ununga iki wangegera? Ngiye kuzamura ijosi kubera ko maze igihe kinini nkutunga. Yewe umaze kubyimba. Reka nkubwire ariko umusaza wawe azongera kunzamuraho amagambo. Izari ry'imena kariya gaturo k'agatuza nzahita nkamena. Yewe umugabo ntabwo ajya asuzugurwa bigezaho kakagenda. Reka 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 kuva na kera iwacu baranzi. Nakubwiye ngo nuri umugabo uzakamera. Reka mbanze nkubwire. Kuba nagushatse ntabwo bivuze ngo ujye unegeka. Umwanzuro nafashe ntabwo njya nkuvaho. Azongera kunuka ngo ngiye ngo ndimbwa mu bantu. Ko ca ahantu ngo dore wa mugabo w'imbwa. Ca ahantu ngo dore wa mugabo w'imbwa. Ndi imbwa gute ngewe? Ukajya kukamena. Byantungiye urugo. Ukamena akaba ari wakamena. Kuba ari musaza wawe ntabwo bivuze ko ntazamuturitsa. Azongera kunyita imbwa. Abantu bose ngo imbwa imbwa imbwa. Umuntu w'umugabo ngiye ngo ndi imbwa. Aho utari imbwa ni hehe? Mu rugo baragutunze nta nzu ufite. Njye nawe ubisubiyemo. Nabivuga ntujya. Sure. Sure we nawe. Imbwa. Imbwa aho Umugabo wawe. ufite inzu. Do. Ngi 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 ngi. Ye. Reba ye. Mugabo we ngimbwa. Uri imbwa nyine. Ye. Ngi ngi ngi. Siko koko b'inyamirambo babivuze ukuri koko. Burya kumva iyo umuntu yabazanye mu rugo akabambika akabagaburira ko maze kungana gutya imbwa. Imbwa. Ngi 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 ngi. Ngi. Ongera usubiremo iryo jambo uvuze none aha ngaha. Uri imbwa. Njye ndi imbwa. Uri imbwa. Uzongera kunyita imbwa n'ikindi gihe. Petit frère, uziyangirwa mukwe yacu se? Ayi nanjye nsigaye mbyumva gutyo tu. Nsigaye yirirwa ku kabari yabaye kanywa nzoga birirwa bashwana nyine biraho tu. Yego ntabwo ari kutubera umukwe ngo bizakunde, reka reka rwose. Abagabo barabuze tu kuko narabyemeye. Ubu ngubu noneho ubanza noneho yaramugize nka panty, asigaye yirirwa yidagadura. Ariko man, uriya muntu tuzamukorera iki? Ntiwamugira uti. Twagira ntabwo ari mushiki wacu twamuhaye. Twaramumuhaye, azamukore icyo ashashaka, ariko Oya. umunsi namufashe Ntabwo byavamo. zahita bibisaza. Ntabwo byabaho tu. Petit frère, wenda wowe vipi zawe? Sha ndahari kabisa, ka kazi nari ndimo nari nkarangije. Meri yarambwiye njye koza ibyombo, ariko nyine nari mbisoje ntabirenze. Urabikurikiranye. Basi kugira ngo tuganire man. Uriya mukwe wacu wo mu bugu. Se ntabusirimishe Meri karigeze kubinganiza mbwira ngo umuntu yirirwa anywa inzoga akubita sister, ahubwo nkamwe iyo mubona sister wanyu yirirwa akubitwa yitwa ngabo aba no mu nzu z'iwanyu atishyura, mumaze iki muri uru rugo kweri? Se man, buriya wavuga ko ari umugabo twamuhaye cyangwa twamuhaye? Meri murabona arashaje, ntabwo ibyo yabigiramo imbaraga, ahubwo mwebwe mwakabaye ijisho rya sister wanyu. Oya ceceka, keretse njye wamunshyikiriza arimo arandya mu musatsi. Kirirwa kinywa inzoga kiriho hari ako kabari n'ubundi. Ntabwo bizavamo man, ntabwo bizavamo nyine tu. Naho ubundi man ntibizoroha kabisa, sinzi ukuntu do singamba si man, ngenda cyari umwana mu isi man. Uriya igihe maze nkuhiga. Mbega se nakugize? Reba nka sister wanjye ukuntu baramugize. Reka man, amagambo man, uza amagambo abambwira nawe n'amagambo umbwira ariko. Se man, uri umugabo uri iki? Ngo? Uri umugabo uri iki? Njyewe? Ndi kukubwira ko Ese ntabwo mutunze? Ku buryo igihe umuntu aza akansuzugura mu rugo naramushatse. Hanyuma se iriya n'imbwa wazanye yo kwirirwa uhora. Wenda kuragenda mukubita. Burya ki? None uyu nguyu agasuzugura nzana. Ntabwo ari ngombwa kuza kumusuzugura mu rugo rwanjye. Yani igicurugunye kuri. Ngiye kugukubita ku buryo n'abandi bakobwa bose uzajya ubafata neza.